Ladies and gentlemen, jeni itwa MC Biryo na Man of Kigali, umusore bogari muri Kigali yose ufite 13 karuvati umusore wa hawa magambo no witeka kugyango yabasanze mwese muri rusange. Aha, mwongiye kwirirwa bakunzi ba Century TV show mukamuri muri kumwe na muhungu wanyu Gringo Kembo. Bamwe batajya bahwema kuza kubasesengura mu busesenguzi burenze abasesenguzi ba mbere bamwe inaha hirya yo nini. Tukaba twiboneye hano makuru rwose ari gutrending akabisa ku ma social medias y'umuhungu wacu bita Hagenimana Samuel kabisa no muhungu twabonye iwanu uri guca ibintu ku mbuga nkoranyambaga video twamubonye ho kabisa yari video imeze ute umuhungu wacu Biryo ewana namubonye muri video amanuka ari ya hepfo yamaha ugana ku Kinamba ewana yatwaraga ingorofani ni ya ngorofani ndetse yo mu biti imwe ibiti ya kera kabisa ewana umve ngo we amapine niyakoraga umva uburyo ya depansaga imodoka ari rero sasa cyakoze abantu bafite impano nimba nabyita impano ntago ari buri wese wapfa kubikora biriya bintu uzi gukatari ra kuntu wowe ukatagurica kuri feruje umeze nk'ugiye nyabugo guvuye mu muji noneho sasa amaguru yari mo feri ama karaka video kabisa uriya muntu yakoraga byatari kandi bajya bava ngo kazi ni kazi akazi n'agatunze umuntu n'uzagasuzugura kuko ni ibintu bigaragara ko abikoze igihe kinini ntabwo ari buri muntu wese wajya mu muhanda ngo abikore MC Biryo na muntu wapfa kubikora niyo mpamvu rero twaje kugira ngo tube twasesengura cyangwa se tube twaganira kuri uyu musore dore ko yagize n'amahirwe menshi akaba yabona bamwe mu bantu bagomba kuba bamufasha ibyo twanabishimye mu muco w'abanyarwanda tugomba kuba twafasha ndetse tukanashimira umuntu ukora ako kazi ese wowe ubona ko gufashwa ari ngombwa gufashwa ni ngombwa kuko buri muntu wese kuri no si imana agomba gufasha cyangwa agafashwa ntabwo twese tunganya ubushobozi ahubwo twakibaza ngo yafashijwe mu buhe buryo ko bwari na bwiza cyane ku musore wacu Samuel hategeka imana hari umutera nkunga na ko sino kuvuga ngo umutera nkunga ubu akanya tuvuganaho bamu yibitseho moto kabisa no kuvuga ngo dushimira n'abantu ba yewe ikintu cyo namaje kubona cyo ni kimwe bafashe video uri kubyumva bamaje gufata video watumye abona iyo moto nagari we wagize iyo video no kuvuga ngo babanje bafata video ya trending umwe mu banyamakuru bakora ibinyamakuru bafite ibinyamakuru kuri YouTube kubyumva aragenda aramushaka barakorana umusore akomeza kuba hit. Uri kubyumva? Jewe ndibaza kubera iki umuntu agomba kuba yafashwa ari uko yamenyekanye. Ahubwo nge cyo mbona cyo akukanya aho ngaho waba wihuse ntabwo twabanje kubwira abanyarwanda ngo ni iki imbere yuko twayanagize ni nubwo bufasha yabonye nubwo bufasha bwoko ki. Ubu muhungu tuvugana kakanya ari kucyo bita ipikipiki mu Kinyarwanda. Pikipiki kabisa umuntu wakoze agakora nawe Imana imuhe umugisha kandi namusubirizaho yakuye. Twita tubona n'indi hoteli y'amanyenyeri gusa ari ku ipikipiki ariko se ntago wajya ku ipikipiki utari watangira kwitoza kurya nk'abantu bafite moto cyangwa se ikinyabiziga muri Kigali no ari na hoteli y'inyenyeri twabonye na tu yowani kaze kabisa imeze neza yese mu byati iyo hoteli yamwemereye kuba yajya kurara mo ibigero naka igero naka arya neza zarara mu cyo kiryo yogera ku gihe ewana afata umushyushyu umeze neza bya bintu byo kwiruka dukataka atari nyine babanje baravuga ati kugira ngo ube wabasha kuba watwara icyo kinyabiziga ufite imbaraga nuko tubanza kuguha nuko ubanza tukubita ako amugandi nta icyo kintu cyose kigira umwitozo kuko nta kuntu wajya gufata ari ahantu gukaterira akuntu umeze kuriya nta kintu cyagiye mu nda nibibo turashimira nabo bantu iyo nyiri izo yo hoteli inyenyeri nayo yakoze kugakorwa kabisa mukomerezaho ngaho mukomerezaho ewana ahubwo reka twigarukire ku muhungu wacu ambon wowe bitewe urabona ko hari ukuntu polisi yigira gutya ikavuga ati wowe wanyuze gutya ukuntu kandi ibyo tugomba gukurikiza amategeko tugomba kuyakurikiza ijana ku ijana ukagira gutya ukadepansa ukuntu ugasanga ugiye mu buryo butari nk'umwe ariko uburyo umuhungu noneho yadepansaga imodoka we witegereje neza nabirebye noneho sasa ni wa muntu waruri na hafi ya feruje na none ibaze feruje uri kubona hariya umanutse ya maha uyu umanutse urebye neza reka ariko twongere tu playing kaka video kubyumva reba neza rikumva uri kubona aka ka video ari kuva mu mugi kuri downtown kubyumva ari kuva kuri downtown aramanutse ageze hariya kumuhima rikumva ageze ara kumuhima
noneho sasa ukiva muri wa muhanda wo kumuhima uhita winjira ku muhanda umanuka ku Kinamba undujya Nyabugogo urabizi ko ari amaferuje kandi hari ahantu ari neza ni mu maferuje ibaza ukuntu yari ari kuvuduka noneho sasa kwa kundi urebe ukuntu Imana irinda abayo ukumva urebe ukuntu Imana irinda abayo kandi yabana ambutiyaje za ata ambutiyaje za danje noneho sasa ibuka neza iyo imodoka igeze muri feruje igahita ihagarara ukumva ikahita ihagarara ngakuri ukuntu yari ari kwirukanka ibaze iyo yinjira muri feruje indi modoka yari irekuwe uri kubyumva igiye kuhita igenda yari kuhita imwurira aha reka aho gutunagaruke tuvuge kuri zino ngingo ebyiri ze turimo turavugaho no gushima abantu ba mbere bakoze kiriya gikorwa uwo bita Samuel wacu kabisa igiye amaze muri wa mwuga ni kinini cyane twabyishimiye ko umuhungu wacu Samuel yabonye ipikipiki no kujya kurara muri hoteli ariko se ingingo yacu iragira gutya ntamwe mwabonye Samuel ubuzima yarabayemo n'uburyo yarameze Samuel byari ngombwa ko bamuhereza kujya kurara muri hoteli iriya minsi cyangwa Samuel yari ngombwa ko ajya gukora muri ra hoteli yarakwiye kurara muri hoteli cyangwa yarakwiye gukora muri njyewe ikintu cyo mbona cyo nabwo njyewe numva ko Samuel byari byo byose umuntu wagendaga kuri ra kamyo irangorofani nabyita nk'ikamyo kubera ko yayekagamo imizigo kandi byari bimutunze sibyo ariko njyewe ntago ndeba Samuel wacungaga ingorofani nka kuriya naga ari umuntu uhita ufata ngo ujye kuraza muri hoteli ibyo tubyeme tubivugeho urikumva Samuel uriya nge ku mahame yanjye bari kumufata amafaranga yari kurarira muri hoteli iyo hoteli yabo uri kubyumva bamushizemo akarara mo amajoro runaka uri kumva nubundi byari byose ari kugenda agahura n'amafaranga runaka yakodesha inzu uri kumukodesha inzu ahubwo ngiko mbyumva ntago Samuel nge ku ruhande rwanjye Samuel ntago ari umuntu wakabaye nyine yihutira guhita ajya kurara muri hoteli ahubwo yakabaye kugira ngo ajye kurara muri hoteli none se Samuel uzaraza muri hoteli iminsi ngaho umwe ibiri cyangwa itatu byarangira iyo minsi yarangira gahita yongera gusubira kujya kwirarira mu rugo nimba ari hameze gutya n'iki yakabaye bamuhaye ubwo byibuze akazi gahoraho nyine muri iyo hoteli pana kujya kurara muri hoteli je ikintu mbona rikumva bari kumwereza ko kazi cyangwa se babona ko atari byo akwiriye nubundi bwari umufasha ntabwo umufasha ari ukuryama muri hoteli kuko unaryamye nose ko tutaryama mu hoteli tubayeho tunaraye neza tubayeho kandi nakibazo tuba dufite sibyo ibyo ngibyo byo kuryama mu mahoteli ujya kuryama muri hoteli ufite ahuri sibyo ufite ahuri nuko ngo rero nkuri Samuel nimba bamugiriye bamugiriye imuwe bakamufasha sibyo nago bari kumwereka ngo bamuhereze kuryama muri hoteli gusa naga aribwo bufasha bari kumwa nuko kurya ahubwo je numvaga ko nimba yahawe icyo kinyabiziga akagira abantu bamuhereza kinyabiziga iyo hoteli nayo urikumva iyo hoteli nayo yakabaye byibuzima n'akazi ko kuderivering ibyo bintu byo kuri hoteli cyangwa se bakavuga ati mbo naga ibyo aribyo byose Samuel azimoto genda ndabihamya nubwo tutaziranye simamya ko azimoto Samuel bari kuvuga ati uyu muntu tumugiriye imuhwe reka dufate amafaranga angana n'amafaranga urara mo ijoro muri iyo hoteli tuyateranye nimba ari amajoro ane wenda n'urugero n'ibihumbi bingahe reka tuyamuhereze agende yigi iyo moto kuburyo cyabasha kuyitwara bakanamuhereza rega nicyo kiraka cyo kuya divaringa ibyo kurya byaho ngaho cyangwa se n'ibindi bintu runaka kuri iyo hoteli gusa nange ikintu yemera cyose Samuel nubwo bampaye kujya kurara muri hoteli Samuel yari afite umugore afite famiye muri make yari afite famiye iwe yaryamaga n'ubundi sibyo we yaryamaga kandi yanaryaga wenda nimba bitari binagize neza n'iki yego hoteli yakoze ntarwo turi ko yanaryaga sibyo ko ntago wajya ntarwo wajya mu kazi utariye nge ndumva Samuel ntago yakabaye wenda ajya kurara muri hoteli ahubwo yakabaye ajya gukora muri hoteli tujye tuvuga n'ibintu tunagaruka ku bindi kubera ko n'umukozi n'umukozi kandi akazi akora iyo hoteli n'ubundi ikenera wa mukozi nka Samuel urikumva kubera ko bya bintu byo gukura mu modoka mu gihe n'abantu bagize n'abantu bagiriye mu Samuel ntabwo bashaka ko Samuel yakomeza akazi ko kugira kuri yakaragasaba n'imbaraga cyane ahubwo twanakibajije ni bangahe nabo bakora akazi kameze nka ka Samuel ku isoko bari mu mugi bakora nabyo reka tubigeho nabyo reka tubigeho ni ngombwa ngo
tujye dufasha abantu ko twababonye ku ma social media zinga umuntu ngo yafashe ingorofani ni bangaye tuzi bacunga ingorofani hano baziterura bakajyana imizigo bakibwa ahubwo se ni bangahe umajije kubona bakora akazi kenshi ariko bagafashwa ruko bagize iki bamaje kubafata ka video bagiye kumbuga nkoranyambaga abantu ni benshi se mwabantu mwimyebwe namwe kuko twese turi abantu tujye tugira na emotion ni ngombwa ngo umfashe kuko wambonye kuri social media cyangwa wowe ni bangahe ucaho ubona wawe morasaba ubufasha ntubafashe aho gukibuka gufasha uwo wabonye kuri social media ni ngombwa ngo tujye dufasha abantu bose kuko ngo bawe icyo nshaka kubwira ni kimwe uzarebe weho ifate mu muhanda ugende usaba umuntu ukumva mbo ni wigira umusabirize akugerageze kumwaka aga service uzumva amagambo azakubwira ukumva ariko none ahangaha ubafate aka video cyangwa se wifate aka video wibabaje uri kubyumva ugapostinge ku mbuga nkoranyambaga kubera ko wabyerekanye wa muntu azaza muri babandi bagomba ko bagufasha ese nge ndibaza nkuko na uri kwibaza ni ngombwa ko tugomba kuba twagira icyo tubona cyangwa se ubufasha tubona kuko twagiye ku mbuga nkoranyambaga ese ni bangaho ubwo bakuraga akazi bakara kasamwere bari mu mugi kuno bangana ni bangahe bababaye batari kuri izo social media zagaragara ni bangahe wowe ubwawe twisuzume natwe nk'abantu twese natwe tutikuyemo ni bangahe duco ku munsi bababaye baba bashaka ubufasha ariko ntitubafashe abo bantu ni bangahe uba wigomwe cyangwa ukirengagiza wowe ubwawe bavuga ati wamfashije n'umufashe aho ukarinda ukarengaho ukajya gufasha wa muntu ngo kuko yageze kuri social media mureke dukora ibintu nyine ahubwo ibaze undi muntu ngiye wansekeje ngo numuntu wamufashe video ari kwiratana ko amaje kubona ko yabaye uwo yafashe yabaye umustari atangira ko ati burya ni ngiye wafashe Samuel iki ngo video amashusho kugira ngo amuzamukire ariko uriya muntu nawe hari social media zigeze kugaragaraho inaha ayo maravuga ngo tereye ivi ngo Shadibu ibintu nk'ibyo ngibyo ntibyakunda nyine ntibyamenyekana cyane ntibyamutwikira none amaze kubona Samuel wacu amaze kugira ahantu agera cyangwa abantu bishimiye na video ye niki aje kuvuga ngo niwe wafashe video uza abantu bari muri kino gihugu bafite amatelefoni bafata amavideo twese twanafata video twe turi bwemezwe niki se ko ariwe wafashe video cyangwa wiwe waje uvuga gutya niki kintu yaje agira biranambabaza cyane nanubwo yanafashe ya video ngavuga ati wenda a mention ngavuga ati umuntu akwiye gufashwa ni kwa kundi kumufata kugira ngo yerekane njewe mbibaranga kwa kundi yafashe kare aka video kugira ngo wenda ari kuvuga ati mundebere nk'aba bantu uko nabameze kwa kundi nyine ibintu biri fani ashaka umva sibye mbere yuko namunenga we twabwirwa n'iki ko ari wo wafashe ira video sibye kuza yibikina oya no uribuka yasaga yindigeze kuba cyagiye tubona umuntu wambaye isume nawe yasotse ngo ngo niki nubundi uramwibuka uramwibuka ndamwibuka hahise mu nyuma yaho hahise hagaragara undi muntu kuri social media azuvuga ngo ngo niwe ngo waje ngo wambaye isume atari wowe wanyawe ahubwo yaje kwitirira nyiri isume koko urumva kuntu muri no minsi ibintu bibaze abantu barimo barashaka ngo nimba ari hiti ibintu tutamenya bitari bitanyuze mu mucyo ese ubundi wowe wafashe iyo video uva ngo wafashe iyo video wafashe video mu rwego rwo kumufasha wafashe mu video mu rwego rwo kugira ngo ujye uyireba wafashe video mu rwego rwo kugira ngo uvuge ngo wafashe video gusa cyangwa ni ibintu biri aho ngaho mwebwe njyewe ntabwo nshaka kumva uburyo ki umuntu nibe naba ngaba banavuze ngo fata ipikipiki nakoze cyane murabwo birumvikana ariko nanone ugarutse wowe wafashe iyo video wafashe video kugira ngo bigende gute nanone ugarutse waza gusanga umuntu wamuhaye ipikipiki atari uko yaragendeye kwimuhe amugiriye cyangwa kuri iyo video oya nanubwo ari na video yashingiye kugira ngo abone izindi nyungu urugero nka company runaka icuruza amafashe video no wafashe video nubwo aje kuvuga gutyo uko aje gutwika iyo nitwirengagiza ko iyo hataba video yiwe ntago Samuel twari kumumenya kuko nabagize gutya bati fata ipikipiki nuko ruwabonye Samuel kuki ku mbuga nkoranyambaga kuri izo mbuga nkoranyambaga nuwavuze ati akira gutya mu nyenyeri nuko ruwamubonye kuri izo mbuga nkoranyambaga nuwo wafashe video turamushima ariko ubundi baravuga ngo no muri bibiri bavuga ngo nimba gutanze ngo icyo utanze ngo iburyo oya icyo utanze nimba ukuboko kw'iburyo gutanze ukw'imoso ni kumenye ni kumenye icyo kwatanze ese wowe ugiye gutanga niba mpamvu ndi kukubwira ibyo bintu iyo company sibyo cyangwa se abo bantu bafashe
Samuel bakamuhereza moto kwera iki batamufasha ku ruhande bavuge ngo Samuel fata moto ariko fata moto nibije mu itangaza makuru cyangwa se ngo bije kumbuga nkoranyambaga nuko wango ikintu gihari ni kimwe iyo company cyangwa se abo bantu ikintu bari bashatse no kugira ngo berekane ko ari abanyamuwe abantu babagane uri kubyumva ibyo nago ngiye wenda ngomba kuba nabishingiraho ariko nabyo ngarutse ku rundi ruhande nasanga aribyo kuko nimba atari byo bari gufata Samuel bakamushyira ku ruhande nimba badashaka kwiyamamaza uko byumva bakamushyira ku ruhande bakavuga ati rero Samuel tumaje kubona ko uvunika kandi tugufitiye imuhe dukeneye ngo tuguhereze ubufasha sibyo ubwo bufasha reka tugereze iyi moto nibige kuki kumbuga nkoranyambaga oya nawe uburyo bivuzemo nubwo uvuze ngo bango kwari nko kwiyamamaza cyangwa kugira iki ntago twabigenderaho buri muntu wese buri nawe ntiwabanenga cyangwa ngo ugire iki gusa nubwo navuga gutyo wibuke ko ari ikintu cy'igikorwa bakoze cy'ubutware kugeza ubu ngubu turanabashima cyane kabisa ariko nanone tukibaza ngo ni ngombwa ngo abantu bose tujye tubafasha kuko twabonye ku social media yego nibangahe ubwawo twisuzuma oya kembo ni nabyiza sibyo ni nabyiza ako se tubafashe ko twabonye kuri social media ese ni ngombwa ko twebwe dufashije tugomba kuba twabinyuza kuri social media ngo twafashije aba bantu cyangwa ngo tuvuge iki ubundi gufasha ni umutima utanga nyine ukunze cyangwa nuko bibire yigisha bibiliya zo cyangwa bible yaba kurani yaba iki zigisha iki urukundo twese duhuriye ku ijambo urukundo kandi bavuga ko Imana ari iki n'urukundo bavuga ko ari urukundo nubundi mu bintu birango umuntu ufite ubumuntu nuko abafite mu rukundo ehe mu rukundo harimo rukundo rero ntaga ari ngombwa ngo tuvuge ngo ubusubu twese tujye tujya kuri ku social media ngo tugire ngo twibwe dufotora abantu ngo tubaposte kandi nabwo turamutse dufashe video bose nge ngafata umuntu video mbonye mu mugi undi agafata uwo bonye nyabugogo undi agafata undi tukabishyira kuri social media bya uruhurirane rw'abantu byabacanga wavuga ati ndafasha ndende kende byabacanga nanone dukore ibintu biturimo pana gukora ibintu kugira ngo twiyereke abantu cyangwa tugire iki tuvuge ngo reka dufashe ngo runaka ngo kuko twamubonye kuri social media zarabo dutunyuze nyuze ku muntu hangaye iwanje arambiye ati wamfashije nyaboneka muvandimwe munyuzeho ngeze iwanje mpfunguye data mbonye ngo uyisuca ngo kukuceho kumbuga ngo bya noneho sasa ikintu kimaje kuba muri ino minsi hari abantu basigaye banahimba story aha tugenda tunagana ku musozo ngiye cyo navugaga ntago ari ngombwa gudufasha abantu kuko twagiye tubona ku social media azi umuvuye ngo nemeye iki nange nemeye iki kandi ari abenshi ugiye utaruka mani bababaye unyuze ku muntu uvuye hano uvuye mu mugi ugeze hempa kugeze wawe bakikubwira ati wamfashije wamfashije wamaye wamaye abo bose urabatarutse urabirengagije ugeze iwawe funguye data uyisubona undi muntu uri guca ku mbuga social media zisubwiye ati reka mfashuye kandi ari benshi wanyuzeho bababaje ese ni ngombwa ngo twe tujye tujya ku social media natwe tuvuge ngo kuko mwatubonye ku social media mudufashe kuko ariho mwatubonye ngo tubabaye ubusa twese nidufata video nkafata video biryo birya kayifata ngiye gringo nimwe kayifata nimu Roger nimwe kayifata Patino Jizo uvuye mu mugi ukasegeze hose uvuye mu mugi baragusabye ugeze hano baragusabye ugeze hano baragusabye ugeze mu rugo iwawe ufunguye data ubonye umuntu kuri ku mbuga nkoranyambaga uravuze ati reka mfashe uriya kandi ari benshi wanyizo babaye bagize iki singoma ngo dufashe abantu kuko twabonye ku social media ubwo subwo umunsi tuva ngo twafashije ngewe nzagenda nkafata video yange nkafata biryo biryo naho agafata undi muntu meze nkanje n'undi gutyo ndo biryo agafata n'undi muntu meze gutyo nkanje nanye ngafata undi twese tukabipostinga uzafashe uzamenya ifasha nde cyangwa ureke nde icyo navuga cyo ngengana no kumusoza mvuga ibyanjye kandi tugire nyine umutima dufashe abantu kuko ntacyo tugambire ngo kuko twabonye ku social media abo bakoze ibyo bintu byo gutanga ipikipiki thanks man basubirizana mwakuye mwese namwe mwabemereye hoteli ariko tujye tunareba ibintu nyine bizagirira uwo muntu akamaro bizanamufasha nyine mu buzima burebure nyine bizamufasha muri familia ku buryo itazasaba umunyu itazagira iki ariko pana kuvuga ngo twagize ibi ngibi byo kugira just enjoying ngo bihite birangira fasha umuntu ibintu bihoraho ku buryo nazajya kurira ku buryo nazajya avuga ati iki kintu ngirimo nurugero niba ni muri industry ya movie mvuga ati iyi industry ya movie nyirimo kubera runaka pana kumbwira ngo wewe waramfashe unyuzamo ngo nagutwaje ngo ngukinishije iminsi ngenda kujugunya umfasha wowe ku buryo nzajya njya ku wa mwanya mvuga ati ndaha ahantu kubera runaka iyo shusho nyibonemo murakoze cyane nanjye ngiye icyo nago ngaruka ku bintu byinshi ariko ngiye icyo nshaka kuba navuga wa mwungani wa mugenzi wanjye nuko
utagomba kuba wafasha umuntu ari uko ukurikiye ibindi bintu bizaza nyuma yo gufasha kuri uwo muntu. Wowe icyo ugomba kuba wamenya ese koko mufashije bimvuye ku mutima igikorwa nkoze ntago nyeneye ibindi bintu. Yego mu by'ukuri dukeneye gushimwa, ariko nawe tureke kwitwaza ku bintu by'imbuga nkoranyambaga. Si ngombwa ko nujya gufasha umuntu uri bujye ku mbuga nkoranyambaga kugira ngo unyerekane njyewe biryo ngo wamfashije, wamaye umuceri wo kurya, wamaye ibitoki byo kurya. Icyo gihe tujye twibuka ko nimba umfashe ukabyerekana, yego wamfashije ni byiza pe, ariko nanone hari igihe umunsebeje, sibyo? Hari igihe umunsebeje uba werekanye ko n'ubundi n'agaciro mfite. Ako mu by'ukuri kiba uje ariya ukamfasha nta muntu ubizi, icyo gihe nzanywa ku wundi muntu abone ko mfite agaciro kuko nabyanjyazi. Ariko nimufashe ukanshyira ku karubanda, icyo gihe abantu bazambonamo ko ntacyo nshoboye na nicyo nimariye. Mu by'ukuri ubuzi ko wamfashije kandi hari ibindi bintu wanyiciye. Rero mu by'ukuri ngiye icyo nshaka kuba navuga, gufasha ni byiza, nta nubwo tunabigaye. Igikorwa bariya abantu bakoze nicyo turanagishima. Hari icyo iyo moto yamukoreye bikumva izanamukorera, ndetse nuko kurara amajoro muri iyo hoteli hari icyo byamwongereye, wenda hari n'igihe muri iyo hoteli yahuriyemo n'abandi bantu bagomba kuba bamugira inama mu bundi buzima busanzwe bwa buri munsi, ibyo bikamufasha gutera imbere. Ibyo ntabwo tubigaye pe, ntabwo tugaye ubwo bufasha bamuhaye. Ariko njye icyo nshaka kubwira abantu nuko tugomba gufasha umuntu biduvuye ku mutima. Ikindi kandi nitubashe kuba twagira ngo dukeneye kugira ngo twerekane ko abantu bo ku mbuga nkoranyambaga ari bo bantu bakwiye kuba bafashwa. Samuel, komeza ukora akazi kawe, ndetse n'abamufasha bakomeze biyongere, ariko ukomeze kugira ubumuntu, anatera imbere no mu buryo bufatika. Kandi ari uwatanze pikipiki, thanks a lot. Ariko dukora ibintu twabishyize mu bwenge, n'iyo hoteli y'amanyenyeri mwakoze cyane mwese, tubashimira ibi biganiro nakagaruka. We love you. Mukore comments, likes, share na dislike even, byose turabikunda. Mutubwire ati mukosora hamugira iki, ariko tugira iki, umutima ukunda, twese urukundo man. Kuko no muri Bible batwigisha iki, gukundana, kunda mugenzi wawe nkuko wikunda. Imana ikomeze ibane namwe. Ciao ciao. We'll be right back.